Ageze ku musozi Moriya, Isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye. Ni umwanya w'ijambo ry'Imana kuri Radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Mwene data uteza amatwi Radio Ijwi ry'Ibyiringiro, ndagusuhuje. Amahoro Imana itanga abane nawe. Tugiye gukurikirana icyigisho gifite insanganyamatsiko ivuga ngo ni irya kera. Dusenge. Data wa twese, izina ryawe ryubahwe. Ni wowe nyine udafite itangiriro n'iherezo. Ikintu icyo ari cyo cyose gifite itangiriro kigira n'iherezo. Natwe abantu dufite itangiriro tukagira n'iherezo. Itorero ryawe ntirifite iherezo, kuko nta n'umuntu uzi itangiriro ryaryo. Washobora kuvuga ati iri torero ry'ubwaryo ritangiriye hari zasoreza, ariko itorero ryawe ryo rizahoraho iteka ryose. Tugushimiye icyizere watugiriye muri uyu murimo, ukadushinga umurimo wo kubisobanura no kubyumvikanisha. Ubyumva wese umuhe umugisha, umushoboze kubisobanukirwa. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Ni irya kera. Mbese Imana yaba ifite itorero ku isi rihanganye n'umwuka wo kuyigomekaho? Yego, irarifite. Byanditswe mu byakozwe n'intumwa igice cya 20 ku murongo wa 28 ngo mwirinde ubwanyu, murinde n'umukumbi wose umwuka wera yabashyiriyeho kuba abarinzi, kugira ngo muragire itorero ry'Imana ryoye gusa amaraso yayo. Nzi yuko nimara kuvaho masegaryana azabinjiramo ntababarire umukumbi, kandi muri mu bwanyu hazaduka abavugira ibigoramye kugira ngo bakururire abigishwe inyuma yabo. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 20 umurongo wa 28 kugeza ku 30. Itorero ni iki? Itorero ni ijambo rituruka ku rurimi rw'Ikigiriki bisobanura ngo ecclesia, bisobanuye ngo guhamagara uvana hanze winjiza. Ibyo kandi urabibona muri Yohana igice cya 10 umurongo wa 16 ndetse n'ibyahishuye igice cya 18 umurongo wa 4. Kubw'ibyo rero, niba ijambo itorero bituruka ku rurimi rw'Ikigiriki bisobanuye ecclesia, bivuze itorero ko ari ikoraniro, itorero ihuriro ry'abantu bahuriye hamwe kandi bahujwe n'umuhamagaro, bafite ukuva hanze kandi biteguye kunga ubumwe mu mubiri wa Kristo. Ni ihuriro ry'abantu Imana yahamagaye, bahamagawe n'Imana bavuye mu mwijima w'icuraburindi kugira ngo bashobore guhinduka ubwoko bwayo. Byumve neza, bisobanuka neza iyo usomye urwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 2 ku murongo wa 9 kugeza ku 10, kuko byanditswe ngo ariko mwebwe mu rugoko bwatoranijwe, abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera, n'abantu Imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'abahamagaye, ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo wayo witangaza. Kera ntimwari ubwoko, ariko noneho ubu muri ubwoko bw'Imana. Kera ntimurakababarirwa, ariko none mwarababariwe. Bityo rero, itorero ni ihuriro ry'abantu b'Imana bahamagawe, bavuye mu mwijima w'icuraburindi bakagezwa mu mucyo witangaza. Yesu yakoresheje iri jambo bwa mbere muri Matayo igice cya 16 ku murongo wa 18 ati nanjye ndakubwira nturi Petero, kandi nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare, kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Bisobanuke neza, Petero biva ku ijambo ry'Ikigiriki Petros, rivuze ngo Kefa mu Runyaramaya, bisobanuye ibuye. Ibyo kandi ushobora kubisanga muri Yohana igice cya 1 ku murongo wa 42 na Matayo igice cya 16 ku murongo wa 18. Naho urutare bituruka ku ijambo ry'Ikigiriki ryitwa Petra, Matayo igice cya 16 ku murongo wa 18. Ntabwo rero Yesu yavuze ko azubaka itorero rye kuri Petros, kuri Petero, ahubwo yavuze ko azaryubaka kuri Petra, kuri Kristo Yesu ari we rutare, kandi urutare ni we nyiraryo, ni we Kristo. Nk'uko tubisoma mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 2 ku murongo wa 4 kugeza ku wa 6 ndetse n'umurongo wa 8 hamwe na Yesaya igice cya 8
kumurongo wa 14 kugeza kwa 15. Yesu rero yubatse itorero rye kuri Kristo, yubatse itorero rye kuri we, ntabwo itorero rye ryubatswe kuri Petero. Petero kuko yagombaga gupfa kandi aramutse apfuye n'itorero ryagombaga kugwa, kuko Petero nawe haraho yigeze gucumura. Kandi abavuga ko Petero ari wowe bayi umuyobozi w'itorero, ibyo sibyo, kuko wabaye umuyobozi wa mbere w'itorero ni Yakobo, nkuko tubibona mu byakozwe n'umwe mu gice cya 15 uhereye ku murongo wa 6 kugeza ku murongo wa 20. Urasanga ko Petero atari we muyobozi, wari umuyobozi yari Yakobo, ne wari umuyobozi w'itorero. Kindi cya kabiri abavuga ko Petero ari we wabaye papa wa mbere mu mizo ya mbere, ntabwo ari byo, kuko ibyanditswe mu gitabo cyitwa Wowe Nkurikira, uruhererekane rw'abapapa, ku rupapuro rwa 11 tubwirwa neza ko papa wabaye uwa mbere ari Silvestre wa mbere, wambaye ikamba ry'ubupapa. Reka rero tujye ku isoko y'inkomoko y'itorero ry'Imana. Itorero ry'Imana ni rya kera cyane, nshuti muvandimwe, ryagaragaye ku isi mu ntangiriro yo kuremwa kw'ikiremwa muntu. Iri torero ryaturutse mu butatu bwera, nkuko twamaze kubibona mu byakozwe n'umwe gice cya 20 ku murongo wa 28. Ryahanzwe na Data wa twese, Imana Mwana n'Imana Mwuka Wera. Iyo rihangwa ahantu hashya rero ku isi, niko bimera, rihangirwa ku bantu batatu, umugabo n'abagore babiri, cyangwa se abagabo babiri n'umugore umwe. Nkuko George Ladi yabyerekanye neza, itorero si ubwami ahubwo ryabaye kubera ubutumwa bwiza bw'ubwami, maze riba igikoresho cy'ubwami n'igihamya cy'uko hari ubwami bwa Kristo buri hafi cyane kwimikwa. Muvandimwe nshuti nkunda, ibyahanuwe bivuga iki ku nkomoko y'iri torero? Kristo ubwo yavugaga inkomoko y'itorero rye kugira ngo tutazaryitiranya n'andi madini cyangwa tukaribarira mu mwaduko w'igihe, aho kuribonera mu nkomoko yaryo nk'uko nawe ubwe aribona, yashyizeho umwitangirizwa nk'aho yakavuze ati tutaryitiranya, maze abyandikisha mu ndirimbo ya Salomo mu gice cya 6 ku murongo wa 8 ati hariho abamikazi 60 n'inshoreke 80 n'abakobwa batabarika. Aya magambo sinzi niba uri kuyumva neza, kuko uyu murongo wa 8 yavuzemo bwinshi bw'amadini akomeye akurikiyeho na yoroheje utashobora kumenya umubare wayo, maze asobanura neza iby'itorero rye mu murongo wa 9 muri aya magambo ati ariko inuma yanjye naciye akayonga niwe gusa, ni ikinege cya nyina, ni umutoni w'uwamubyaye, abakobwa iyo bamubonye bamwita uwahiriwe, ndetse abamikazi n'inshoreke nabo baramusingiza. Indirimbo ya Salomo igice cya 6 ku murongo wa 9. Imana ntigeze ishyira ijijo mu basomyi ba Bibiliya rero ngo dushobore kujijwa tunanirwe gusobanukirwa itorero ry'Imana muri uru rujya n'uruza rw'amadini. Ubwo yasobanuraga iby'itorero ryayo yeruye ko nta ryaribanjirije, nta n'irizariheruka, nta ryabanje mbere y'uko iryo torero ribaho, nta n'irizariheruka, nta n'iryo bipigana, nta n'irigomba kwigira mukeba waryo. Kuko Imana yivugiye iti ni ikinege cya nyina. Indirimbo ya Salomo igice cya 6 umurongo wa 9. Ikinege n'udafite uwo bavuka, n'udafite uwo mubanjirije, udafite n'uzamuheruka. Kandi kindi, iri torero niba ridafite iryari banjirije ntirigire n'iryari herutse, ntirigire n'irizari heruka, ni itorero ridakomoka mu biganza by'umuntu, kuko no guhangwa kwaryo ntabwo rikomoka ku muntu cyangwa mu gitekerezo cye nk'abantu bicaye ahantu runaka bakaritangiza. Ntihakazagira utoba amateka y'iritorero ngo aryumvikanishe mu mwaduko w'igihe, agomba kujya ku isoko yaryo. Ubwo yerekanaga icyubahiro Imana irihaye rero, yavuze uko amadini azaribona, nk'uko tubibona mu ndirimbo ya Salomo mu gice cya 6 ku murongo wa 9 iti abakobwa ariyo madini, nk'uko ibyanditswe byera bivuga iy'itorero rigiye kuvugwa mu buhanuzi, havugwa abakobwa, havugwa umugore. Nk'uko ibyanditswe mu ndirimbo ya Salomo igice cya 6 ku murongo wa 9 ngo abakobwa bamwita uwahiriwe, amadini aryita iryahiriwe, biranditswe ngo ndetse n'abamikazi n'inshoreke nabo baramusingiza. Bivuze rero ngo aya madini nayo ubwayo azi neza iby'itorero ry'Imana, ko nta rindi bihwanye kandi ridafite inkomoko mu mateka y'abantu, rifite inkomoko mu mateka y'Imana ubwayo.
iyo ubona itorero ry'Imana ry'ibihe byose rero nk'uko nayiribona bigufasha kumva neza inshingano ryahamagariwe. Ubuhamya bw'amadini uko abona iri torero ry'Imana abuvuga neza muri uyu murongo wa cumi aryati. Turi mu ndirimbo ya Salomo mu gice cya gatandatu tugeze ku murongo wa cumi. Amadini atanga ubuhamya muri ubu buryo ati: uyu ni nde utungutse umeze nk'umuseke utambitse, ni mwiza nk'ukwezi, arabagirana nk'ikizuba zuba, ateye ubwoba nk'igitero cy'ingabo zigendana ibendera. Iri torero ry'Imana ryubakiye ukwizera kwaryo mu isezerano rya kera n'irishya nk'uko twamaze kubibona ko ry'ubwaryo riteye ubwuzu. Ngo ninde utungutse, ngo uyu ninde utungutse umeze nk'umuseke utambitse, ni mwiza nk'ukwezi, arabagirana nk'ikizuba zuba. Kubityo rero ukwezi n'izuba bisobanuye isezerano rya kera n'irishya. Iri torero riteye ubwoba nk'igitero cy'ingabo zigendana ibendera nk'uko tumaze kubibona mu buhamya bw'aya madini. Igihe cyose rero abana b'Imana begeranaga bagahuza bakunga ubumwe bakarwanya amacakubiri muri bo kandi bakegera umukiza wabo nk'uko intumwa byari bimeze, nk'uko tubisoma mu byakozwe n'intumwa igice cya kane ku murongo wa 32, bakegerana ibendera rya Kristo, ibendera risizwe amaraso y'igikomangoma Emmanuel ryarazamukaga. Shuti mukundwa, wowe ubyumva neza, dore ibikabine iri torero ryanyuzemo, ibikabine iri torero rya Kristo ryanyuzemo. Kristo yerekanye itorero rye neza kandi aryumvikanisha itorero ry'ibihe byose muri uyu mugani uboneka muri Luka igice cya 13 ku murongo wa 6 kugeza ku wa 9. Aricyo ati: hariho umuntu wateye umutini mu ruzabibu rwe, bukeye araza gushaka mw'imbuto arazibura. Abwira umuhinzi ati: dore none uyu ni umwaka wa 3 nza gushaka imbuto kuri uyu mutini sinzibone, uwuce urakomeza kunyunyuriza icy'ubutaka. Nawe aramusubiza ati: data wujure ko uyu mwaka nawo nguhingire nkufumbire, ahari hanyuma wakwera imbuto, icyakora nutera uzawuce. Mu migani 40 Kristo yaciye ni wo wonyine werekana ibikabine itorero rye rizacamo kandi ryaciyemo riri ku rugamba. Ibyo bikabine rero ni ibi bikurikira: icya mbere, mbere y'umwuzure cyiswe abana b'Imana. Ibi bisome neza mu gitabo cy'Itangira igice cya 6 ku murongo wa 2, kuko iri torero ryahangiwe kuri Adamu, Abeli na Seti. Niba ari igitekerezo cyatangiriye mu ijuru kandi kikaza mu isaruka Imana imaze kurema umuntu, rigahangirwa kuri Adamu, Abeli na Seti, bagombaga kwerekana imibereho yubahira Imana muri ibi bikurikira. Bitondera ibi bikurikira: icya mbere, basabwaga kwitondera igiti cyabuzanijwe. Ibyo bisoma mu Itangiriro igice cya 2 ku murongo wa 15 kugeza wa 17. Icya kabiri, basabwaga kwitondera isabato. Itangiriro igice cya 2 ku murongo wa 1 kugeza ku wa 3. Icya gatatu, basabwaga kwitondera ubukwe. Nyamuneka mubyumve neza, ubukwe ni icyitonderwa. Ibyo turabisoma mu Itangiriro igice cya 2 ku murongo wa 18, umurongo wa 21 kugeza wa 24. Icya kane, basabwaga kwitondera n'andi mategeko y'Imana na gahunda yo kuramya, kuko nabyo ubwabyo bwabaga ari uburyo bubafasha mu gukiranuka. Ibyo turabisoma mu Itangiriro igice cya 4 umurongo wa 3 kugeza ku wa 12. Nk'uko mu magani Kristo yaciye rero habivuga, iki gika cyananiwe gutanga umwero w'ingeso zo kumvira Imana bamaramaje. Ibyo kandi turabisoma mu Itangiriro igice cya 6 umurongo wa 5 ndetse n'uwa 3, iki gika cyasimbujwe ikindi gika cyakurikiyeho. Igika cya 2 rero cy'itorero ry'Imana mu itorero ry'ibihe byose, nyumva neza, nyuma y'umwuzure cyiswe Abisirayeli, umuryango w'Imana. Iri zina ryaturutse mu gukirana kwa Yakobo akirana na marayika amwita umwanzi. Byumve neza, ni Imana yamwitiye Isirayeli. Isirayeli bisobanuye umuryango w'Imana. Ibyo kandi urabibonera igihamya mu gitabo cyo kuva igice cya 19 umurongo wa 5 ndetse n'uwa 6. Iri torero ryahangiwe kuri Aburahamu, Isaka na Yakobo, ariyo mpamvu twakundaga gusoma no kumva bavuga ngo Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo. Ntabwo byanditswe ngo Imana ya Dawidi kandi nawe ubwe yamutangiye ubuhamya. Ibura bisoma mu Itangiriro igice cya 12 umurongo wa 1 kugeza ku wa 3, habi nicyo kibihamya. Ibyo Abisirayeli basabwaga rero ntibiciye ukubiri n'ibyo aba mbere twamaze kubona basabwaga.
abisirayo basabwaga gukiranuka ku giti cyabuzanijwe ari cyo cyaje kugereranywa n'icyacumi tubona mu itangiriro igice cya 14 umurongo wa 17 kugeza kwa 20 ndetse n'itangiriro igice cya 28 umurongo wa 20 kugeza kwa 22 abarewe igice cya 27 umurongo wa 30 kugeza kwa 34 no gutegeka kwa 2 igice cya 14 umurongo wa 22 basabwaga gukiranuka ku isabato itangiriro igice cya 26 umurongo wa 5 Aburahamu ibira byitondeye ndetse no mu gitabo cyo kuva igice cya 20 ku murongo wa 8 kugeza kwa 11 n'abarewi igice cya 23 umurongo wa 3 ko no mu buturo bwacu bwose dusabwa kwitwararika kuri ryo tegeko basabwaga kwitwararika kubukwe no kuramya itangiriro igice cya 24 umurongo wa 1 kugeza kwa 61 niba Aburahamu yarohereje igisonga cye kujya gusabira Isaka Isaka gasigara mu mahema na se Aburahamu kandi agategereza umugeni azanirwa ni iki cyatuma abana basore banone uyu munsi wanone batagisha inama ababyeyi kuri icyo gitekerezo ko ari igitekerezo cy'ubuzima bwabo kuva ashatse kugeza ubuzima bwe burangiye Muvandimwe nshuti nkunda umva icyakane basabwaga gukiranukaho n'andi mategeko no kwitanga guturutse kukumvira ibura bisanga mu itangiriro igice cya 22 umurongo wa 1 kugeza kwa 14 nkuko ibyanditswe mu mugani bivuga iki gika nticyatanze umwe rushimishije maze gisimbuzwa igika cya 3 ariho nyiruza wiziye gushaka umwero akawubura agatangiza ikindi gika cya 4 ari nacyo gika gisoza uyu murimo Nshuti mukundwa nyirumuzabibu aza kwishakira umwero yaje atangiza igika cya 3 igika cya 3 kiza gisimbuzwa igika cya 4 aricyo gisoza uyu murimo byumve neza igika cya 3 cy'itorero ry'Imana rero cyiswe itorero ry'intumwa nkuko tubibona mu Efeso igice cya 2 ku murongo wa 20 rihangirwa kuri Kristo n'intumwa nabigishwa nkuko twabibonye itorero rihangirwa kuri data wa twese ku mwana na mwuka wera mu gitekerezo cyabo rigeze mu isi ryahangiwe kuri Adamu Abeli na Seti kandi rigeze mu gika cya 3 cy'itorero ry'intumwa rihangirwa kuri Kristo intumwa nabigishwa ibyo basabwaga kwitondera nabo ni bimwe twabonye mu bika byabanje byari ugukizwa binyuze mu gitambo cya Kristo gusa ari byo byitwa gutsindishezwa none kubwo kwizera kwezwa ndetse no guhabwa ubwiza nkuko tubibona muri Yohana igice cya 3 umurongo wa 16 ari nacyo cyaje gukora kuri Kayini nkuko tubibona mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 53 n'urwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 2 umurongo wa 21 kugeza kwa 22 ndetse n'andi masomo menshi bagombaga kwerekana imibereho yubahira Imana bitondera ibi byose bikurikira birimo isabato nkuko tubibona muri Luka igice cya 4 ku murongo wa 16 ibyakozwe n'intumwa igice cya 13 murongo wa 13 kugeza wa 16 wa 42 n'uwa 44 ndetse bakitondera icya 10 nkuko tubibona muri Matayo igice cya 23 umurongo wa 23 n'abaheburayo igice cya 7 umurongo wa 7 bakitondera ubukwe kuko Yesu yabutashye nkuko tubibona muri Yohana igice cya 2 ku murongo wa 1 kugeza kwa 11 kuko wahanze ubukwe muri Edeni ni nawe wizihije ubukwe kandi ayigarira yahakorera igitangaza cye cya mbere mbere yuko atangira umurimo w'ikintu cyo gitangaza cyaranze umurimo we nka Mesiya ikindi gikurikiyeho basabwaga kwitanga ndetse no kuramya nkuko tubibona mu byakozwe n'intumwa igice cya 2 ku murongo wa 44 kugeza kwa 47 n'andi masomo menshi aboneka mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa aho tubibona ndetse no mu rwandiko rwa 2 rw'Abakorinto igice cya 8 umurongo wa 1 kugeza kwa 20 mu mugani tubwirwa ko umuhinzi yasabiye umutini amahirwe yo kuhingira undi mwaka nawo ngo hari wakwera kandi nutera nyira wazawuce ibi twamaze kubibona muri Luka igice cya 13 ku murongo wa 8 n'uwa 9 yari amahirwe ya nyuma byarenguriraga ku itangizwa ry'igika cya 4 cy'itorero ry'Imana ry'ibihe byose aricyo gika giheruka nyuma yacyo ni ukurimburwa ndetse no gutwikwa
nyuma yacyo no kurimburwa no gutwikwa kwa mashami y'Imana umwero w'imbuto yasabwaga ariyo mirimo myiza iturutse ku rukundo ndetse no kukwizera nkuko tubibona muri Yohana igice cya 15 umurongo wa mbere kugeza kwa 8 izaho yatunganirijwe mu ruganda rero nshuti muvandimwe nibyo byarengurirwagaho mu byayishu igice cya 3 ku murongo wa 18 igika cya 4 rero cy'itoro ry'Imana ryiswe abategereje b'umunsi wa 7 None umunsi wa 7 wazanwemo niki nkuko tubibona mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli igice cya 12 ku murongo wa 12 no mu byahishu igice cya 14 ku murongo wa 7 kuko umunsi wa 7 wazanwemo n'ubutumwa bwa marayika wa mbere iri torero ryaje rihangiwe rero ku butumwa bwa marayika batatu tubona mu byahishu igice cya 14 murongo wa 6 kugeza ku wa 12 nk'itorero ryasigaye tubona mu byahishuwe igice cya 12 ku murongo wa 17 riboneka ku musozo w'imyaka 2260 iki gikandi cyasabwaga ibicuyu kubiri n'ibyasabwe iby'igika cyabanje cyangwa se ibindi bikabyakibanjirije kuko twubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi kandi Kristo Yesu akaba ari we wiyerekomeza imfuruka nkuko tubibona mu Befeso igice cya 2 ku murongo wa 20 iki gikanshuti muvandimwe giheruka nta kindi kizakurikiraho niyo mpamva ari intambara iheruka amateka y'isi mu gihe iki gika kizaba kiri ku rugamba rukomeye kandi ruheruka rubuze ingoma y'Imana kwimikwa nkuko tubibona mu byahishu igice cya 16 umurongo wa 13 kugeza ku wa 15 Kristo azatabarisha kuboneka kwe kuboneka kwa Kristo rero kuzaza ari gushyira iherezo ku mateka y'isi kubonera itorero mu gika giheruka rero bituma ryitiranya n'umwaduko w'amadini y'ibyaduka maze ntubonera imbaraga mu mumaro waryo nk'igikoresho Imana yashyiriye ku isi gutoza no kumenyereza abazaragwa ubwami bwayo uhereye kuri Adamu dore ibimenyetso simusiga biranga itorero ry'ukuri ryo mu minsi y'imperuka kugira ngo udashobora kuryitiranya dushobora gusobanukirwa inkomoko n'imiterere y'itorero ry'ukuri dusuzuma inkomoko n'imizi yaryo tubihereye mu isezerano rya kera tunarebera hamwe ibimenyetso bitandukanye birikoreshwa mu isezerano rishya kuko utashobora kuvanaho isezerano rya kera ngo usobanukirwe irishya kandi ntiwashobora kuvanaho irishya ngo usobanukirwe irya kera icya mbere Bibiliya itwereka itorero ry'ukuri nk'igikoresho cyahanzwe n'Imana ubwayo ni igikoresho cyahanzwe n'Imana ubwayo byumve ryaturutse mu butatu bwera Data wa twese Kristo Yesu na Mwuka Wera ni itorero ry'Imana ryahanzwe na Kristo riyoborwa na Mwuka Wera ibura bisanga mu byakozwe n'intumwa igice cya 20 umurongo wa 28 muri Matayo igice cya 16 umurongo wa 18 no mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya mbere umurongo wa 2 igikorwa cyose ukoze rero gica intege itorero byubyibuka neza ko uzakibazwa na nyiraryo bityo rero kubaho kwa ryose igitekerezo cy'umuntu mu nyungu ziturutse mu gishoro cye kuko igishoro cyaritanzweho kiri Karuvari nkuko Adamu yaryamye mu rubavu rwe hakavamo umugore mwiza cyane nkuko tubibona mu itangira igice cya 2 ku murongo wa 21 kugeza wa 23 niko mu rubavu rwa Kristo havuye mu itorero akunda cyane nkuko tubibona mu Befeso igice cya 5 umurongo wa 22 kugeza ku wa 32 icyo ukoze cyose byaba inyigisho byaba igikorwa ndetse no kwanga kwifatanya naryo bikarica intege ubuzabibazwa n'uwamanitse amaboko ku musaraba kugira ngo aricungure icya 2 itorero ry'ukuri ryo mu minsi y'imperuka ryubatswe ku kibanza cy'intumwa n'abahanuzi byumve neza ryizera ko Bibiliya yonyine ihagije utagomba kuyishyiraho utundi kuryizera ko Bibiliya ari ijambo ryakomotse ku Mana kandi ari ryo shingiro rukumbi ryo kwizera kwacu iri torero ubwaryo hashingiye ku birikomokamo ndavuga ku bikomoka muri Bibiliya ryunze ubumwe mu mubiri wa Kristo sagatsiko kamwe hariya akandi hano akandi hariya ngo tuburudutsiko twitandukanije n'uwo mubiri wa Kristo ni itorero ryunze ubumwe ibara bisanga mu Befeso igice cya 2 umurongo wa 20 kugeza ku wa 21 urwandiko rwa 2 rwa Timoteyo igice cya 3 ku murongo wa 16 urwandiko rwa 2 rwa Petero igice cya 1 umurongo wa 20 kugeza ku wa 21 Zaburi y'ijana na 19 umurongo wa 9 wa 11 n'ijana na 5 ndetse n'Abakolosayi igice cya 3 umurongo wa 10 kugeza wa 11 kuko hari amasomo menshi nagombye kuvuga ari mu Baroma igice cya 12 umurongo wa 4 kugeza ku wa 5 Abagalatiya igice cya 3 umurongo wa 27 kugeza ku wa 29 n'andi menshi ntashobora kubonera umwanya
kuko ni menshi pe byumve neza ibyiri itorero risabwa kwitondera ni bimwe twabonye mu bika twabanje kubona harimo gukizwa binyuze mu gitambo cya Kristo gusa aribyo byitwa gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera kwezwa guhabwa ubwiza kandi ko ari nta wundi agakiza kabonerwamo keretse Kristo gusa ibi bintu byumve neza usomye ibyanditswe mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 15 umurongo wa 3 kugeza kuwa 4 wa 20 kugeza kuwa 22 ndetse usome Abaroma igice cya 3 umurongo wa 25 ariko cyane cyane ibyakozwe n'intumwa igice cya 4 umurongo wa 12 kandi ibi bigahamenywa n'imirimo yo kwizera kwabo bakiranuka kuri ibi bikurikira bimwe muri byo ni isabato nkuko Imana Data wa twese Adamu ndetse n'abandi bakurikiyeho n'intumwa n'Abisirayeli na Yesu baruhukaga isabato iritorero naryo ubwaryo niko bimeze Luka igice cya 4 ku murongo wa 16 nibyakozwe n'intumwa igice cya 13 umurongo wa 13 gukomeza kuko twubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi no mu byahishuye igice cya mbere umurongo wa 10 nibyahishuye igice cya 14 ku murongo wa 7 turahamagarirwa kuruhuka isabato kandi basabwaga gukiranuka ku cya 10 nkuko tubibona no mu bahebura igice cya 7 ku murongo wa 8 basabwa gukiranuka ku bukwe kuko ari ihame kandi ari umuhango Adamu yasohokanye muri Edeni ubwo yamaraga gucumura Yohana igice cya 2 ku murongo wa 1 kugeza ku wa 11 basabwa kwitanga no kuramya nkuko twamaze kubibona mu byakozwe n'umwe igice cya 2 ku murongo wa 44 gukomeza icya 3 nuko itorero ryahamagariwe inshingano yo kwamamaza ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo ribubwire abari mu isi bo mu mahanga yose mu madini yose mu miryango yose n'indimi zose n'amoko yose mu minsi imperuka rero nshuti mukundwa ubu ni ubutumwa bwa marayika wa 3 iri torero ryibutsa buri wese ko ari igisonga cyaragijwe n'Imana igihe ubutunzi impano ndetse n'ubuzima dusabwa kwigarurira kandi buri wese utuye ku isi azisobanura ku byo yaragijwe iki kintu ndongera nyumvikanishe neza ucyumve mu minsi y'imperuka ubu ni ubutumwa bwa marayika wa 3 iri torero ryibutsa buri wese ko ari igisonga cyaragijwe n'Imana ikaba yaraturagije igihe kuko twese icyo gihe turakinganya ituragiza ubuzima kuko buri wese afite ubuzima yaba arwaye yaba atarwaye ikigaragara ko ariho nuko abafite umwuka humeka icya 3 impano buri wese afite impano yahawe icya 4 ubutunzi nubwo tutabunganya ariko dufite ubutunzi twahawe dusabwa kwigarurira kandi buri wese utuye ku isi akazisobanura ku byo yaragijwe iki kintu ubucyumvise neza akazisobanura ku cyo yaragijwe n'Imana byumve ibi bihamenywa n'ibyanditswe muri Matayo 28 umurongo wa 18 kugeza kwa 20 igitabo cya mbere cy'ibyo ku ngoma igice cya 29 umurongo wa 14 ibyahishuwe igice cya 14 umurongo wa 6 kugeza kwa 12 Abaroma igice cya 15 umurongo wa 26 kugeza ku murongo wa 27 icyo cyari ikirango cya 3 kiranga itorero ry'Imana ikirango cya 4 kiranga itorero ry'Imana ryo mu minsi imperuka rikurikiza icyitegererezo cya Kristo mu gukomeza amategeko 10 y'Imana nkuko tubibona mu gitabo cyo kuva igice cya 20 umurongo wa 3 kugeza kwa 17 Matayo igice cya 5 umurongo wa 17 kugeza kwa 19 Luka igice cya 16 umurongo wa 17 ibyahishuye igice cya 12 umurongo wa 17 ibyahishuye igice cya 14 umurongo wa 12 n'urwambere rwa Yohana igice cya 2 umurongo wa 4 kugeza kwa 7 ikirango cya 5 ribwiriza ubutumwa bwo guhinduka harimo no gukomeza itegeko rya 4 ry'isabato yo mwirema uwizerika mubatiriza mu mazi menshi ntabwo ribatiriza kugahanga nkuko tubibona mu byakozwe n'intumwa igice cya 3 ku murongo wa 19 kugeza kwa 21 kandi tukabibona mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 58 umurongo wa mbere wa 12 kugeza kwa 14 tukabibona mu Baroma igice cya 6 umurongo wa 6 tukabibona mu byakozwe n'intumwa igice cya 19 umurongo wa mbere kugeza kwa 5 Mariko igice cya 16 umurongo wa 16
na Matayo 28 umurongo wa 19 kugeza kuwa 20. Ikirango cya gatandatu kiranga itorero ry'Imana ry'ukuri. Rivuga ubutumwa bwa marayika wa gatatu ihamagarira abatuye isi kwirinda kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo no kwirinda kwakira ikimenyetso cy'inyamaswa mu ruhanga cyangwa mu kiganza. Nkuko tubibona mu byahishuye igice cya 14 ku murongo wa 16 kugeza kuwa 12, kandi ubwo butumwa bugizwe n'ukuri kw'iki gihe. Nkuko tubibona mu rwa kabiri rwa Petero igice cya mbere ku murongo wa 12, ikirango cya 7. Muvandimwe nshuti nkunda uteza amatwi radio ijwi ry'ibyiringiro kabiri kumva ibirango biranga ibimenyetso cyangwa se ibihamya biranga itorero ry'Imana ry'ukuri, icya 7 kiravuga ngo rihamagarira ubwoko bw'Imana gusohoka muri Babuloni yaguye mbere yo ku munsi w'imperuka. No gusobanura ibyo kugwa kwa Babuloni. Ko Babuloni y'iki gihe ari idini yayobye. Imikorere yayo hamwe n'amadini yarimburi kandi ritorero rigasobanura imikorere ya Babuloni hamwe n'amadini yaramburi ikiganza hejuru y'umworera wabatandukanyaga ku ngubumwe, kandi iritorero rikerekana ibyago 10 bizisuka kuri Babuloni ya kera. Ibyago 10 bizisuka kuri Babuloni ya none. Byumve neza, mu byago 10 bizisuka kuri Babuloni ya none. Nkuko tubibona mu byahishuye igice cya 14 ku murongo wa 8, ibyahishuye igice cya 17 umurongo wa 1 kugeza kuwa 6, ndetse n'igitabo cya Daniel igice cya 8 umurongo wa 9 kugeza kuwa 12. Byumve neza, mu byahishuwe igice cya 16 umurongo wa 1 kugeza kuwa 21 n'ibyahishuye igice cya 18 umurongo wa 1 kugeza kuwa 5. Ikirango cya 8. Iri torero bigiriza ukuri kw'iki gihe. Ukuri kw'iki gihe rero ni ubutumwa buvuga iby'umurimo wa Kristo ari kudukorera mu buturo bwera bwo mu ijuru. Kristo nk'umutambyi mukuru wa bose yinjiyemo agisubira mu ijuru mu mwaka wa 31 nyuma y'ivuka rya Kristo, yinjiramo kandi bwa kabiri aribwo buheruka mu mwaka w'1844 44 kugira ngo akorere impongano abizeye bose nk'uko ubuhanuzi bw'iminsi 2300 buri. Kuva ubwo harakorwa umurimo w'urubanza akagenzuzi rwatangiye mu cya 1844. Kristo ari ku murimo w'ubuhuza mbere y'uko agaruka igihe cy'imbabazi yagennye, kuko ari ubwe igihe cy'imbabazi kirangiye. Ibiro bisanga mu Baheburayo igice cya 8 umurongo wa 1 kugeza kuwa 5, Abaheburayo igice cya 4 umurongo wa 14 kugeza kuwa 16, Abaheburayo igice cya 9 umurongo wa 11 kugeza kuwa 28, Daniel igice cya 7 umurongo wa 9 kugeza kuwa 27, Daniel igice cya 9 umurongo wa 24 kugeza kuwa 27, Daniel igice cya 8 umurongo wa 13 kugeza kuwa 14, Abalewi igice cya 16, ibyahishuye igice cya 20 umurongo wa 12, n'ibyahishuye igice cya 22 umurongo wa 12. Ikirango cya 9. Iri torero ni itorero ryasigaye rikomeza amategeko yose y'Imana uko ari 10, rikagira guhamya kwa Yesu, kandi guhamya kwa Yesu ni umwuka w'ubuhanuzi. Byumve, ryakomotse muri iyi nzira. Yumve neza, kuko ryo ubwaryo ntirigomba kubusanya na Kristo Yesu nyiraryo. Ryarokotse akarengane kakozwe n'ubupapa mu myaka 2600 y'ibihe by'umwijima, nk'uko tumaze igihe tubyiga. Erega ibihamya birahari, kuko tubisoma mu gitabo cy'umuhanuzi Daniel igice cya 12 umurongo wa 7 kugeza kuwa 12, n'ibyahishuye igice cya 13 umurongo wa 1 kugeza kuwa 8, Yoweli igice cya 2 ku murongo wa 28 kugeza kuwa 29, n'ibyakozwe n'umwe igice cya 2 ku murongo wa 14 kugeza kuwa 21, n'ibyahishuye igice cya 12 umurongo wa 13 kugeza kuwa 17, hamwe n'ibyahishuwe igice cya 19 umurongo wa 10. Ikirango cya 10. Iri torero ry'ukuri icya 10 kiriranga ribwiriza ibyo kugaruka kwa kabiri kwa Kristo ko kuri hafi cyane. Umukiza wacu azaza twese tumubonere icyarimwe. Abazaba bariho duhindurwe, n'abapfuye bizeye bazuke twese duhindurwe tumusanganire mu kirere. Ibi byiringiro turabibona muri Tito igice cya 2 ku murongo wa 13, Yohana igice cya 14 umurongo wa 1 kugeza kuwa 3, Matayo 24 umurongo wa 24, ndetse n'ibyahishuye igice cya 1 ku murongo wa 7, urwa 1 rw'Abatesaloniki igice cya 4 umurongo wa 13
kugeza wa 18 n'urwambere rw'Abakorinto igice cya 15 murongo wa 51 kugeza wa 54 igihamya cya 11 ryubakiye ukwizera kwihame ryerekana ko iyo umuntu apfuye ntacyamenya kandi ku rupfa ari bitotsi abapfuye bazazuka mu migabane ibiri umugabane wa mbere n'uzabo w'abakiranutse umugabane wa kabiri n'uw'abanyabyaha ibi turabibona mu Baroma igice cya 6 murongo wa 23 ndetse tubibone mu mubwiriza igice cya 9 ku murongo wa 5 kugeza ku wa 6 Zaburi y'ijana na 146 murongo wa 3 kugeza ku wa 4 Yohana igice cya 11 murongo wa 11 kugeza ku wa 14 n'umurongo wa 25 kugeza wa 26 kuko hari mirongo myinshi ntashobora gukomeza gusoma kuko ari myinshi reka mvuge mike na Yohana igice cya 5 murongo wa 28 kugeza wa 29 hamwe n'ibyahishuwe igice cya 20 murongo wa 1 kugeza ku wa 10 ikirango cya 12 shuti mukundwa ari nacyo kirango gisoza ikirango cya 12 kiranga itorero ry'Imana byo mu minsi y'imperuka ryigisha iby'isi nshya iby'imyaka igihumbi n'iherezo ry'icyaha hagati y'umuzuko wa mbere w'abakiranutse n'uwa kabiri w'inkozi z'ibibi hazacamwe imyaka igihumbi isi ari ikidaturwa iriho satani n'abadayimoni we gusa ubwo Kristo n'abera be bazaba bamanutse bari mu murwa wera abanyabibi bazazurwa bafatanye na shebuja satani gutera uwo murwa umuriro uzava mu ijuru batwike bashye bashyiraho burundu umunyacyaha n'imirimo y'icyaha ntibizongera kubaho ukundi isi izahindurwa nshya umubabaro kuribwa no gutaka ntibizabaho ukundi ibi wabibona mu byahishuye igice cya 20 umurongo wa mbere ibi wabibona muri Yeremiya igice cya 4 umurongo wa 23 kugeza 26 ibyahishuye igice cya 21 umurongo wa mbere kugeza ku wa 5 Maraki igice cya 4 umurongo wa mbere Ezekiyeli igice cya 28 umurongo wa 18 kugeza wa 19 urwa kabiri rwa Petero igice cya 3 umurongo wa 13 Yesaya igice cya 34 igice cya 35 Yesaya igice cya 65 umurongo wa mbere kugeza ku wa 25 n'ibyahishuye igice cya 21 umurongo wa mbere kugeza ku wa 7 n'ibyahishuye igice cya 22 umurongo wa mbere kugeza ku wa 5 n'igice cya 11 umurongo wa 15 ni henshi ndetse n'amata y'igice cya 5 umurongo wa 5 iri torero ryatangiranye urugamba rukomeye kandi rizasoza rijya mu ijuru kuko byahanuwe ngo ikiyoka kirakarira wa mugore kiragenda ngo kirwanye abo mu rubyaro rwe basigaye bitondera amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Yesu ibyahishuye igice cya 12 ku murongo wa 17 uramenye ntukabonere itorero mu makosa y'umwe mu barigize cyangwa ngo ubonere intege nke z'itorero mu bunyacyaha bw'umwe mu bariyobora kuko itorero ritubakiye kuri itorero ry'ukuri ryubakiye mu mahame wibuke neza ko uyu satani wamanukiye isa cumuza umwe muri bo agatuma abandi bamuhanga amaso kugira ngo bashobore gutezuka ku gukurikira Kristo ibyo rero ntibyari bikwiriye ntugace intege iri torero kuko ridaturuka mu gitekerezo n'umushinga by'umuntu ni itorero rya Kristo wibuke neza ko byahanuwe mu gitabo Evenement des derniers jours cyasohotse 2004 page y'ijana na 92 ngo intego ya satani ni ukurimbura bitondera isabato umushukanyi mukuru avuga atya ati ikiduhangayikishije cy'ingenzi ni ugucecekesha burundu agatsiko k'abaruhuka isabato ariko ntazabishobora umugambi wa satani ni uwo kubakura ku isi kugira ngo ubutegetsi bwe ku isi butagishwa impaka iki kintu sinzi niba ucyumvise neza umugambi ni uwo kubakura ku isi kugira ngo ubutegetsi bwe butagishwa impaka page 193 y'icyo gitabo urujijo rero rwamaze kuvaho mu kumenya ko iri torero ari iry'ukuri kandi umaze kuryumva neza byumve neza kandi bisobanukirwe kuko iri torero ubwaryo rimaze gusobanuka kandi na Kiliziya Gatolika yarabyihamirije ubuhamya bweruye bwa Kiliziya Gatolika bwanditswe mu kinyamakuru cyitwa The Question Box cya Kiliziya Gatolika cyasohotse ku itariki ya 14 z'ukwa 8 mu 1942 Kiliziya yarivuze izina iti
idini gaturika yahinduye umunsi wo gusenga yushyira ku cyumweru ariwo Sandereste kubw'uburenganzira n'ubutware yifitemo umuprotestanti uvuga ko bibiliya ariyo mugenga w'ukwizera kwe nta burenganzira afite bwo kuruhuka ku cyumweru maze kiriziri iravuga iti kuri iki kibazo umudventisti w'umunsi wa karindwi niwe muprotestanti w'ukuri niba rero izina ryaramaze gutangazwa umva umurimo iritorero ryahamagariwe iritorero ry'abadventiste muso wa karindwi umurimo wacu itorero ry'abadventiste muso wa karindwi ryahamagariwe nukurarikira abantu bose guhinduka bigishwa ba Kristo nukwamamaza ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ubugaragarira mu butumwa bw'abamarika batatu nkuko tubisoma mu byahishuye igice cya 14 murongo wa 6 kugeza kwa 12 ndetse no kurarikira abatuye isi kwitegura kugaruka kwa Kristo kwegereje uburyo dukoresha bayobowe na Bibiliya ndetse na mwuka muziranenge abadventiste muso wa karindwi bagamije gusohoza uyu murimo babinyujije mu kugira imibereho nk'iya Kristo kwigisha gukiza no kugira ibyo dukorera abandi icyo duhanze amaso mu cyerekezo gihuje n'icyo Bibiliya yahishuye abadventiste muso wa karindwi babona ko umusozo wa gahunda y'Imana ari ugukomorerwa kw'ibyaremwe byose bikongera guhuza rwose n'ubushake bwayo buzirinenge no gukiranuka kwayo kubw'ibyo rero nshuti mukundwa ndasoza soma aya magambo aboneka muri Yohani igice cya 10 ku murongo wa 16 ngo Yesu ati mfite n'izindi ntama zitari zo muri uru rugo nazo nkwiriye kuzizana zizumva ijwi ryanjye kandi zizaba umukumbi umwe zigira umwungeri umwe usobanukiwe itorero ry'Imana umenye kuri tandukanya n'andi madini ntagira ugushuka kuko sinzi ukuntu itorero idini ritangirira ahantu mu gace kamwe ritangijwe n'umuntu bitewe n'ikibazo yagize bitewe n'uburyo yigumuye ku bandi bitewe n'uburyo runaka agahita ashinga idini akavuza ingoma hariya agafata imirongo ya Bibiliya agatangiza idini kandi rikabarira yobotswe ukavuga ngo iryo ni itorero ry'ukuri umenye itandukaniro ry'itorero ry'Imana n'itorero n'andi madini itorero ry'Imana ntirifite iryari banjirije ntirifite n'irizari heruka ni ikinege niko twamaze kubibona andi na madini yashyizweho ku mpamvu runaka ibyo wenda nitubibonera umwanya tuzabisesengura Imana igushoboze gusobanukirwa kandi urahamagarirwa gusohoka nkuko umaze kumva iryo jwi ngo zizumva ijwi ryanjye kandi zizasohoka ziba umwungeri umwe bazasohoka baveyo musohoke muveyo kuko ariko Kristo Yesu umwungeri abivuga ati mfite n'izindi ntama zitari zo muri urugo araguhamagara nkuko rero rushaho kukuyobora mu izina rya Yesu amen ageze ku musozi Moriya Isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ariwe byari bigendereye uwo wari umwanya w'ijambo ry'Imana kuri radio ijwi ry'ibyiringiro